je nibaza yuko haba harimo nibaza umutoza w'abazamu nibaza ko agira uruhara runini cyane mu kubwira umutoza w'igihugu abazamu abona muri irashe ikintu basumbasumbana. Yebo butunga Maurice yera twandikiye ati uyu munsi yasezerewe abakinnyi mu mwiherero w'ikipe y'igihugu Amavubi muhawe nayo guard kubera balance n'umubare w'abakinnyi bagomba kugabanyuka. Iyo niyo parasengere kubera niyo wenyine niyo message baduha niyo wenyine Mabre Nsabimana we yari yagize n'ikibazo cy'imvune of course ubushize bari babitubwiye urumva niyo yari motif. So ubwo rero bari muri iyo gahunda barimo baritoza sofa nta gihindutse niko ku wa mbere bagomba guhaguruka bagazahurira n'abandi mu gihugu cya Cote d'Ivoire bitegura rero umukino uri ku itariki ya 11. So groupe rero twe tumaze mu kanya tugenda tuva no ku Mavubi ndabona amakuru yari menshi hari cyahinduka muri 11 b'Amavubi ubundi kuri Trosten si babandi n'ubundi akenshi agenderaho amazi iminsi ahamagara so umutozo uhindura kenshi bishobora no guhindura cyangwa yagakwiye kuba hindura rega no guhindura kenshi ko mutoza ntibimufasha muri football nta hantu mutoza bimufasha kugenda hindaguranya buri kanya yabo ni nationale yaba no mu ikipe isanzwe nationale yo akenshi mutoza abatoza bahindaguranya kubera impamvu ziboburije kubikora urugero umukinyi wawe yagize ikibazo cy'imvune muri club automatiquement match kuri kiye uhita umutakaza umukinyi wawe ageze muri ship aratafite ibibazo by'ibyangombwa urumva ko icyo gihe nawe kumubona birakugora umukinyi wawe afite suspension y'amakarita abiri uhita wumva ko umwaka ubutaha na selection utazamutekere hari hari impamvu zimuforosa guhindura ariko iyo ugize amahirwe uri umuantrenere nk'uko afite amahirwe muri iyi minsi Thorsten yo kugira abakinnyi bawe bagaruka bari en forme biragufasha kigiye guhindura biragora ikindi nanone turemeranya ko nanone concurrence mu kuri 11 babanza ngira ngo ikingiyo twagitindaho concurrence kuri 11 babanza ntabwo iraba trop ride haija kwa abwira akara cyane n'icumi n'abantu ntago konkiransi iraba ya majabu ku buryo agira icyo bita headache utekereza kabiri gatatu kane gatanu n'inde mbanza n'inde siga ubu ngubu turimo turayibona partnership ya Manzitieri nanje ayikoranye iminsi myinshi agira n'ubwoba avuga ati umwe agize ikibazo n'ubwo ariko abandi barahari Clement ntago ari kure yawe rwose Clement singe icyo nazagire n'ikibazo Clement ntago ari kure yabo pe ahubwo ntibigutangaze kumwe amaze gucokiramo ko hava bizagorana niwe gutangaza ko Clement agiyemo kugira ngo no kumuhirika byakugora babimenye ko Clement ari hafi bari abasore babiri oya naturose narabivuga ko nimero de ni Clement naga Clement Yunus ntaje atinya kuyivuga Clement na Yunus sidike ndakubwiye hari ibyo ngibyo nuko nyine na gwatubya atarabona chance ko ari mwarakini burayi gwatubyaye turamuzi iyo ari physically fit ntaga ari kuri ngiye siki munje nyina nimfite nubu ku stickinga kuri aba babiri utaraha amahirwe numwe oya mubandi cd ono change pas l'équipe genago namuveba nanje ntago namuveba kubera ko niwe bimwe birabara ntago narinda kwikora oya nta kamaro nta mpamvu yo kwikomplika kandi abasore barasohoka riponde jundi bararipunze kuri match ya Nigeria ikindi nanone rupatro yagarutse laterale gauche turamuza urwego kino nimba rupatro mangwe ndi yagarutse ubwo urumva mangwe hagati ya Claude na Christian umwe agomba ku mwarasigara muri krebe kandi unyemero turwa ubundi byakagombye nimero turwa ni Christian biraboneka kubera iyo mpamvu yawe mbona ariko tuvugije ukuri kubyo turebye muri krebe naho boss yari yagiye akamusigarira Claude abirimo neza Christian araza kubihora. Claude birimo neza. Oya tutanze kuja kure. Ega yashimira equipe nationale yabone. Ejo wundi mangwe ndavamwe. Hago biragorana. Ruguru kwa Mbarenga. Turabona ko n'umwana witwa Kagege uri gukina mu equipe nkuru. Ariko kwa Mbarenga aracyari hejuru. Ariko Mbarenga biragaragara ko par experience na match Mbarenga aracyari hejuru.
Si kweri? Cyane. Urumva ngaho umutoza hajya kubana nani? Akona statizo. Umutwe ntago urabyimba cyane. Ubwo naha kagege nawe gupusa cyane. Kagege ni mutoya. Kagege ahubwo kagege abaye mwiza. Bibaye byiza kagege yakomera yakomeza kwanshina match muri Klebe. Koko afite amahirwe ari muri. Oya kugira umusimbura mwiza ni byiza kuko umukinyi ntiyamaho. Zira match tiyote yarimo aranshina hariya muri APR zirimo ziramufasha. Week in week out kandi agakina match international. Hariya nta kibazo. Ako Jesse she genda bona ko kuri batatu b'imbere. Trust na afisi bibazo byo kwibaza bitari bice. Batatu naga reka tugende bora. Agati mu kibuga. Tugende mu kibuga. Twara kimwaje isukari razamuka ariko bonera rero. Batatu oya she nge nuko yanze kugira cya gisukari wa mugana ese muzamukana ariko nawe arabizi ko boneri amaze gufata uriya. No boneri uri murakina mu cyambere cy'Tunisia ariko batitirere. Boneri umaze gukina match nk'iri ya Nigeria abatoza Nasoni bagera mubanje hanze ahubwo ngiye nimo ndareba hagati ya Boneri n'abagomba kumusunika ikinyuranyo kirimo kiragenda kibyimba tureke none kuvuga ngo n'ikinyuranyo kirimo kiragenda kibyimba niba ari image nkunda ni ingiye abari kuri YouTube iyo twajyanye na Maclebe ukabona abakinyi bihutiye gufasha ba kit manager kubatwaza siki imaje ndayikunda mbona wikundira iki kandi bat kit manager baba bagomba gukora akazi ka aba harimo nyine byose ntabwo nyikunda byose ntabwo bitarangwa bishobora mbikunda ko mbona abakinyi basa nkaho baca bugufi kuri ba kit manager bisa nkaho ari ugukora solidarite gufatanya mbona ari image nziza cyane ariko urugero nanga rwambe uyu Claude warabikunda cyane reka ndakomplete kuri ako kantu ndabikunda cyane image ndayikunda cyane igihe twari mu myitozo ndabona baturiye amakarito y'amazi y'inyange CD n'ibindi barabiterura oye igihe twari mu myitozo bagiye guterura izamu bose baje guterura izamu umuntu twicaranye arambaza ati none ko bagiye guterura yose byari ngombwa bamwe ntibari kuri shobora nababwiye nti muri equipe hateza kuba ikintu titwa solidarite muri group ariko bano bahungu barabanye iyo mugiye gukora ikintu mugikorera rimwe kugira mwerekane ko nubundi muri yaki cyewe rwose nta numwe ashaka gusigara inyuma iteke yo na ndi kumwe na Maclub iki kintu ndagikunda wabona nabo bakit manager babo na abantu urungano harabano rwabo barabikora ko narashimisha bonabaje yego twendere Boneri ndangiye kubona uwo ko ikinyuranyo kimwe kirangira kiba kinini aho hagati yawe n'abamusimbura none se ngundi bangaye ni rubanga uko hamagara uko siko bimeze undi hari ni passe nabonye muri police mukinyi mwiza passe passe mukinyi mbona utakagiye guziga muri group ariko nawe bisaba afite competition muri club agize amahirwe na match imwe ntibakamwica agize amahirwe ino championa aho bakanyarwanda ba ari benshi simbona impamvu nk'umutoza amashami ya kwipriva abakinyi b'imbere afite umunyarwanda ukina sisi njyewe narenzaho nkavuga ati ku bundi kujya kugura undi mukinyi ntabwo byari ngombwa upeti ni jere muzuri upeti nani pasi bo soit ariko Boneri ndabona uri hari box to box le patron arahari ahubwo nkeka ko izi match za equipe nationale mu by'ukuri Desire umuntu zizagurisha akagera kure cyane hashoboka no muri twa Jihad yagize intambara iremereye yakorana n'umwashi adafite ekipe Jihad ajya mu kibuga ukabona birataruka byari bibi kritike zari nyinshi uduhereyeho ako Jihad yagaragaje icyo bita la force mentale nda resista ngize amahirwe bya Israel urabona ko byarahombye ejo n'ibyari bimugarikishe muri Libya arakomeje agihariya muri ya ntambara ya Ukraine arakinye agarutse muri national ukabibona ko ari umukinyi kabisa ukina tukabona ko niba amasezerano ye arimo ararangira kuri za kipe hari amakipe menshi mbona Jihad ashobora kumukenera muri izi shampiyona tuvuga ko zenda kuba zikomeye so Runi aracyafite akazi nawe hariya concurrence nawe ntiyoroshye kubera ko ngubu ubungo busaba dahari ubona yarigaruriye yoruka dahari mutoza arakubwiye ko Runi ni umukinnyi ukomeye Runi agira work rate nini ariko Runi tactic imana none agira indiscipline waza agira indiscipline ariko tactic muri travail muri médiane hari urabona ko aratravail cyane
naho kumande rero byo Desire avugaga nabo abo batatu bo kumande nibo harimo akazi Desire ntago ntago nabica ku ruhande hari haracyarimo makarite menshi yo gusobanura hari imbere ababiri b'imbere imoso ni buryo n'umwataka ariko umwataka nanone mbona nchuti arimo agenda abasiga keka niba azana undi muntu mushyashya chutire kugenda basika kuko nchuti nayo chuti na gitego nchuti amaze ku afisa amanota menshi gusomba gitego nchuti amaze kugira amanota cyane cyane n'ejo muri nchuti namuhaya amanota kuri Nigeria physique ma kuresista iri axe ya batatu akagerageza gupivotira premier ballon igiye nchuti namuhaya amanota meme satatsinze gitego physique mangiye naramunye araponze imbere ya Nigeria rwose na match ya Libya twaramubonye cyo tubona ko ahubwo igitego mbona gusubira inyuma biragoye kuvuga ko asubira inyuma kuko nta mwanya ahabwa ngo tubone uko ari karakina bon cyo timbona ari gufata ariko hariye mu mpande haje muri mukinyi mucyashya bana wakimisagara hera kuri Cote gauche urabe Jojea na Gilbert kuko ugiye kureba kuri Cote gauche ya Gilbert uhereye kuri Libya ese bya ese kongera Libya ukongera kuri Nigeria sibyo sidik yewe na Gilbert muri equipe ye propre ape rubona ko numwanya ya no butaka kuri ruhande rwa Gilbert hari indi hari Jojea wahatereka kwa bavati wahindwa kuna kuvuga ngo wakindi karita kuri Gilbert kuko bigaragara kuri match ebyiri wena amazi imisa atitwara neza no muri club naga ari en forme so far ngiye ubu ngo akakanya kuri match ya Benin umva sidik kora ko utazi d'abord kwanza utazi kumwe Gilbert kuri ngiye namushiraho concurrence y'abantu babiri kubu ngo yaba afite akakanya uyu mukinyi Samuel Gerete ni umukinyi mwiza taktikimo kandi ni umudurati abadurati bakunda guca hariya sibyo Desire abadurati baca hariya bumoso uyu Marvin ni umukinyi umudurati nawe ni umukinyi musha ca hariya uruguru kwa Jojea Jojea ndabona arimo aragenda afata amanota yo kubanza mu kibuga biraterwa n'amasaha aziye na récupération yabonye ariko Jojea urabona ko Cote gauche Cote droit ye arimo aragenda afata amanota kurusha abandi ariko Cote gauche kwa Gilbert Gilbert kuri match ya Benin namubanza mu kibuga Chasikia Sidik nyina namubanza mu kibuga ariko yibuke ko nawe ni chance zikomeye arimo abona mugiye Desire hazazamo umusimbura akabikora bizamugora kumubisa bizamugora kumubisa so rero uko ugira abakinyi benshi ni byiza kuko n'umukinyi nanone hari giye ushobora kumushaka kuri bench nka Gilbert cyangwa se ashobora kubona afite concurrence ahubwo nabwo bikamutuma yongera gukanguka ati none wahantu sindi genyine akagira byinshi ariko ikingenzi nuko kongera kunguka undi mukinyi hari ya Desire giye vraiment narabikunze nta wamenye ugutegeza tukare iyo hagize iyindi nyongera iza muri equipe bari byiza cyane kumutoza bari byiza cyane kuri equipe kuko ntaba ari limite mu mashwa yiwe iyo rero ufise ukwidegembya mu gufata decision birakorohera cyane kuko hari gihe umukinyi muri kino gihe ataba ari en forme wundi ugasanga ari en forme iyo ufise rero uwundi muntu ushobora guhitamwo ni ibintu byiza cyane kumutoza ni ibintu bifasha equipe cyane kubera equipe nyinshi zikomeye equipe ikomera kuko n'ubusimbura abari ku rwego rw'uwasimbuye so nibyo ngibyo ku mavubu tuzagenda tuyagarukaho buhoro buhoro twibwira abantu yuko mu byukuri umukino wa Benin muzana wukurikira ngaho kuri BNB Kigali FM BNB nk'ibisanzwe hari ukuntu igomba kwikoramo kishakisha kugira ngo abanyarwanda babashe kumenya amakuru y'ikipe niko tugomba kugerageza ibishoboka byose kugira ngo hagire umugenzi wacu uba uri hafi aho ngaho nako rero turi birimo kugira ngo gahunda zabe zigenda neza cyane kuwa mbere cy'umweru gitaha nibwo rero nagihindutse bagomba gufata rutemi kirere berekeza Abidjan hariya Kokodi cyangwa za plateau bagiye kwitegura Benin twaba twahereyo nayo yamaze gushyira hanze abakinnyi bayo igomba kwifashisha kuri iyo mikino